Cyawe uzi ko mpfuye mwana? Urapfa nyine. Ewe, umenze oh bangutse wacika. Nkubwira na za nzoga unywa. Akira. Naripfuye ewe, ko nyamara rero kigabo cy'igisambo cyabariye imyama ku mugozi. Umva, singotesha irapfumutse. Ibintu byiza, ibintu nshaka maze ko nzaba. Ese uyobewe ko izi nyama ari zimwe twaraje? Ndemera niyahure. Uyobewe ko ari zimwe twaraje? Hajya sha, ngo nkwishe bamfunga. Utonde. Aha. Utonde sha. Hasi se wazanye tugasangira. Ngaho hirya singwa, hirya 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 sha, ni karibu ku Turasangira. meza. Ntabwo njya njyenyine, uragira dusangire. Ntiwazihashe se? Tamira akomeye mbabarira, umunsi umwe nzakwica, nzakuniga, nzakora igikoma. Uyu mugabo. Ndebera mu muhogo, iranize wa kintu. Ndebera amazi, ndebera. Uzanye amazi. Iranize. Ararara. Iragiye ariko nari imfuye. Ibi byose si wowe. Atari ya nyama nakubwira. Bavuga ikintu cyatabara umuntu upfuye, nzana amazi. Ati.